navuga ngo gakomeye tuba tuganira n'abantu bakomeye uyu munsi rero twinjiye muri people ariko tube turi kumwe n'umugabo umaze kumenyekana cyane cyane mu mujyi wa Kigali mu byerekeye n'ubuvuzi agashinge utinya urushinge byanjye ntabwo wabyumva n'urundi rwego rw'ibintu ni Dr. Kanimba tuza kuganira rero tuhita tunabaseza dushimire buri wese wabanye natwe mu kiganiro Yvonne na Gerard uramuke okay twese tugira inzozi mu buzima ufite izawe nange ufite izanje arizo nagezeho cyangwa arizo nawe wagezeho abenshi bifuza kuba abaganga cyangwa abadokteri yubaje umwana ukiri muto cyane ati ndifuza kuzaba umuganga ibyo ngibyo murabize muri beshi cyane muri kano kanya mu kiganiro zumbi ni mu gace ka people turi kumwe n'umwe mu bagabo bakomeye cyane by'umweko mu buganga n'umwe mu bafite ivuriro rikomeye hano mu mujyi wa Kigali yitwa Dr. Kanimba afite inzozi ze byashoboka ko yazigeze ari yo mpamvu tujye kuganira nawe mu kiganiro Dr. Muramuraho twabasuye hano rero kuri hopitali yanyu ikibazo cya mbere ntangire ku nzozi wigeze ugira inzozi zo kuba umudokteri ku uyu munsi uri umudokteri cyangwa uri umuganga inzozi zo kuba umudokteri kuko ikintu nasabye umunsi nasaba kugira ngo ngiye muri kaminuza nasabye ubuganga kandi barabuma byari binabije kugira ngo abantu babubone ariko kubera impamvu z'izo nzozi zikomeye navuze nti kambisabe babime cyangwa abinyima ariko nabisabye ndabisaba barabima hari mu 1974 twinjira muri universite kuko hari harabaye n'ibintu bitari byiza abandi biga muri universite barabirukanye ariko hamaze kuba kudetaya Habyarimana batujyanamo ku mpamvu zo kugira ngo bereke amahanga ko ibintu byose birimo bisubira mu buryo ibibazo byari mu gihugu birimo birangira tujyamo turi bake ariko tujyamo iyo fakulte nasabye barayima numva igipande kimwe cy'ibyo nifuzaga kigezweho kuko uwo murongo wariwo ari nawo nifuzaga na mbere hose imyaka irindwi urayirangiza ubu muganga byatangiye gute kugira ngo uyu munsi urugendo rwari garukire kuri ino bitaro binini cyane uyu munsi twita ngo kwa Dr. Kanimba byose ni urugendo nko kubivuga ni urugendo runini kuko uragenda twakomeje kwiga amashuri y'Ubutare turiga turarangiza ndangije ndaza nkora mu bitaro bya leta mu bitaro bya CHUK icyo gihe byari cyitwa CHK tubikoramo sinanabitindamo mbikoramo umwaka umwe nyuma y'uwo mwaka njya gukora mu bitaro Gisenyi mpakora imyaka ine ndahava njya gukora mu bindi bitaro bya ahantu hitwa Kiziguro hafi ahahoze ari mu Mutara mpakora naho hafi imyaka itatu nza kuhava muri 90 mbere gato yuko intambara yo kwibohoza itangira mvayo ndaza mba hano gato mu kwezi kwa mbere 1991 nibwo natangiye gusaba ko nakora ubuvuzi bwigenga medicine privé kuko ari yatangiye mu 1989 nari nifuje ko natangirana n'abatangira sinabishobora ariko nyuma gato nange ndaza muri 1991 mu kwezi kwa mbere nibwo natangiye ntangira ibitaro byanjye numva bizafata umwanya bikaba nagorana ko bifata neza ariko ntibyatinda birafata bifashe turakora nyuma 1990 haza biza gusenyuka 1994 birasenyuka burundu noneho nongera gutangira none 1990 ndatangira biragaruka birakora n'ubu turacyakora tumeze neza kuko urabona ibitaro turimo gukora hano dukorera mu burasirazuba dukorera mu majyaruguru dukorera mu burengerazuba ndetse no mu majyepfo kugira ngo ubashe gushinga ibitaro byawe ku giti cyawe nka Dr. Kanimba nta mbogamizi uhuyemo zidasanzwe uyu munsi ujya wiyuka uvuga ngo ahantu naracyo ariko hari hakomeye cyane keretse 1994 1994 yo yari igoranye birumvikana nk'uko abanyarwanda benshi byari bibagoye mu mibereho bibagoye ndetse no mu buzima bwabo kwa benshi ntibabayeho aho ngaho ho byarangoye kuko nakubwiye yuko n'ibitaro bwabyo nayo naratangiye byasenyutse burundu bikomeye nkaza kongera kubibyutsa
muri 1994 mu kwezi kwa karindwi nagarutse hano ibintu bitimeze nabi turongera turatangira ngira n'amahirwe kuko bamwe mu twakoranaga bagize imana genocide y'abatutsi ntiyabatwara turongera turatangira turubaka n'uyu munsi tugikomeza kubaka iyo umuntu akuguye nko muntu ki nkawe docteur umva mezote arubwo uvuga uti cy'ibyo nagomba gukora nabikoze nubwo ntagize amahirwe yo kumukiza ariko icyangombwa no kuvuga uti cy'ibyo nagomba gukora nabikoze ibikoze rero ukagira amahirwe bikagenda neza birashimisha iyo bigenze nabi bigusira kandi gahinda gakomeye ukanabanza kwibaza uti se ubu nta kindi kintu nabashaka gukora ariko akenshi iyo bitari bugende neza bigenda nabi umuntu akamukorera ibyo ugomba gukora byose ariko akanga gucika inzozi zawe ukiri umwana muto cyane ufite imyaka 7 gutangiye gutekereza wumvaga arukubiki numvaga nta kintu umupira biza kugenda bitagenda neza sinawukina ayo nkavuga nti cyifuzo cyanjye reka nzaho muganga nangenge nambara itaburiya nkiyi y'umweru ngende nange abaturage mbavure mbashimishe icyo cyo narakigerageje ndimo kukigeraho hari ibintu bibaho bikadushimisha ibindi bikatubabaza niki cyakobaje kwenza ibindi byose mu buzima bwawe genocide y'abatutsi iyo muri 1994 yakora abatutsi muri 1994 yarambabaje bikomeye inshuti zanjye zose nyinshi zarapfuye abavandimwe barapfuye ababyeyi barapfuye uyu munsi iyo bo twabanaga kuri za kaminuza barapfuye twabanaga hanga mu mujyi barapfuye ku buryo ugera aho ngo habute se ibibazo basize nabibonera ikihe gisubizo ugasanga ntacyo ufite ugasanga nta bushobozi ufite niki cyagushimisha kidasanzwe uyu munsi uvuga ngo iki cyanshimishije none nakongera kwisubira iyo genocide nuko abayishoje bayitsinzwe ari bo yakozeho nabo ubwabo kuko uyu munsi baguma n'ubutegetsi ibitiro tuvuga ntitwajya kuba tukibasha kubivuga kuba baratsinzwe muri 1994 nabyo byaranshimishije Dr. Kanimba yidagadura gute uzi ko muri iyi minsi nta nabasha no kwidagadura ni yidagadura kuko kwidagadura ni ukuganira yenda n'inshuti zanjye ariko ibindi sinavuga ngo simbibone mu mwanya kuko ikeneye ikintu umwanya urawushaka ukawubona kubera yuko ntarangiza kwiyubaka mu by'ukuri nsa n'uhora mu muhanda mu myaka ufite hari ukuntu hari umaze kugera ubuse ntabwo ujya ubona umwanya kwidagadura ibyo nitagaduramo iyo ngiye gukora ikintu na siporo nkora siporo yo kugenda n'amaguru nayo ikanshimisha cyane nkagenda uyu mujyi nkava iwanjye ntuye hano mu Kiyovu nkazenguruka nkajya za Nyamirambo nkava za Nyamirambo nkagenda n'amaguru icyo kintu kirashimisha hari uburyo uyu munsi bamwe bidagadura bakajya kureba filime abandi bakumva umuziki ibyo ngibyo Dr. Kanimba we ntabwo ndi umuhanga w'umuziki ntabwo ndi umumeromani nta nubwo njya muri filime kuko sinakwicara ngo mara icyo gihe cyose ntabwo byo mbimenyereye nkunda ibintu ikintu ndeba yenda gifata umwanya mwinshi ni umupira buri imipira yaba iya hano yaba iyo mu Burayi mu Bwongereza cyane cyane iyo mipira ndayireba ufaniye ki byaranane umufana bwaranane nta ikipe nimwe mfana ndukina neza mu Rwanda ufaniye ntayo mfana nimwe ndukina neza zose ndazireba ariko yakinye neza nkayishima hari amahame ujye uvuga ngo ntarengwa kuri Kanimba wihaye yewe amahame ngenderaho mu buzima bwanjye ngomba gukora ibishoboka byose kugira ngo mbe inyangamugayo ikintu gikomeye kuko buriya nta cyaha kibi nko guhemuka nta cyaha kibi nko guhemukira abandi mfite imyaka 65 irenga ariko nifuza yuko nazarangiza ubuzima bwanjye nta muntu ntunze agatoki ngo avuge ati uyu muntu yabaye muhemu icyo ni ihame rya mbere irindi rya kabiri nuko jyewe mu byifuzo byanjye nifuza yuko ubu buzima nkora uyu munsi wa none ubuvuzi nari nabwo nshyize imbere ariko nabwo n'ubundi bugombye kumpesha agaciro icyazamfasha ibintu uko nabitangiye nkaba ari nako mbirangiza ufite abana mfite abana ariko nta wize ubuganga ubwabwo ufite abana bangahe abana batanu
numufasha ndi numufasha ndamufite umugore wanje rahari ukunda gusoma ibitabo muri iminsi sinyi bisoma kuko icyo bonje cyose urakigugurenga ukagisoma ibyo gusoma ibitabo ukamenya mu nkuru ntabwo mbihirutse iyo uri kumwe n'ishuti zawe aho uyu munsi twita ngo nabajama babandi nyine uvuga mungana bandi mungana mwiganye cyangwa mwahuyana runaka Dr. Kanimba bameze gute muri bo jewe ndishimye kuko nawe bikubwiye ko 94 yadukozeho ariko njya mpura na inshuti zanjye zabashije kurokoka genocide yakorewe abatutsi inshuti zanjye abo turabonana ni bake babaye bakukubundi kera twara abanyamujyi bahangaha baza ahantu hose bazwi ndetse n'abantu benshi ariko ubu twabaye bake ariko iyo duhuye ibana turishima tukibutse bya kera turi kuri universite tukibutse bya kera turi hano tukibutse bya kera tukiri naho ngaho twakoraga ibana inkuru nziza icyo gihe ubu muke nge ngo byiri mbanwa henike ni nziza nitonzi kunje nganira nabo wisabajamo iyo wumva uyu munsi uzwi cyane bavuga ngo kwa Kanimba ugasubiza amaso inyuma aho waciye inzozi zawe cyo wifuzaga niki wibwira umva bimeze gute nibwira yuko buri yagewe mba mfite responsibility nkabanshimishwa nuko uyu munsi hari abantu dukorana tubana abantu barenze 260 ni ikipe nziza ni ikimbi shimishije kuko aho hose nagiye mvuga hari abantu bahakora icyashimisha nuko ibyo dukorana ibyo dukora uyu munsi byabubakira nabo imiryango nuhe muco mwiza wiyizeho uvuga uti iki kintu rwose imana yakimpaye character umva sina ukwivuga biragora kuko ariko icyo numva jyewe mfite nicyo nange niyubatsemo ugomba kwibakamo kwihangana